Came one more, I'm gone. Burya koko amenyo ni amabuyenge, mureke nivuge mu gatwenge, dore ubu ibintu ni na munange, kuri mwe yewe no kuri nanjye. Great, ndabona urukundo rwogeye. Umurundi ati: "Dutangure." Agatima kanteje agatambwe mu nganzo, nimumpe umwanya mvuga icyo nkeka, nako icyo bantumye ntababeshya, icyo komeza azakomezanya iteka. Rwa rukundo rutuma urwara, rukakuraza ijoro butunda, rukaguhindura ukaba uwundi, ugasa n'umwana urimo umukambwe, biba bigoye kurushyikira. Komeza rero mubona twenga nyir'umuringa, umusore ngombwa, yirutse ino yiruka n'iyo, ahiga uzamumara agahinda, umenya ubwo atwenga ahari yamubonye. Vurema twenga wa mwana wa mama, ubwo wabonye urubavu rwawe, isekere rwose biragukwiye, n'uwo mwiza ndabona akwiye, mvuze nk'abubu ndabona ahiye. Komeza rero wajye guntera umusingo, nari nzi ko burya ari ya mashyengo y'abasore b'ubu bamazwe n'ubushake, naho umugani wa cya gikeri nyamabondo, ndabona ko amazi atakiri ya yandi. Unkundire rero ngukore mu nda, ibyo wambwiye mbishyire hanze, wabivuze unazi ko nzira ibanga, icyo nibagirwa kirabibanga, ariko icyo nibuka nkivuge cyose. Mbe mwari usobetse ubwiza, mwari kandi usobetse ubwenge, ese nyiribizigira uwo wakunze ibyo yakubwiye n'ibyo yambwiye, cyangwa yari azi ko ahishe ibanga? Mbwira nimba yarakubwiye ko usa nk'amasimbi ya Kilimanjaro, ko ku isi witaruye ku ndoro, kuri umwari wuje indero, ko uhabanye n'umwe wo mu ndaro? Ibyo nibyo njye yajyaga ambwira. Umbwire nimba yarakubwiye kuri maso y'inyana usa nk'uruyange, kuri umuringa uyihiga iyindi, kuri inkongoro ngo imwe ya dede, ko ndetse wihariye mu bwiza. Komeza sha. Mbwira nimba yarakubwiye ko azagukunda ingoma ibihumbi, ko azakuneza iby'ikirenga, ko uzatoneshwa bikakurenga, ko uzarwara akaba muganga. Umbwire nimba yarakubwiye ko nukonja azaba ikote, ko nusonza azaba icyo urya, nuryama azaba ishuka, ko niwibaruka azaguhimbira ibisigo. Umbwire nimba yarakubwiye ko nurya azahembuka, ko ari ifunguro ukaba urikunda, ko ari urufunguzo ukaba ingufuri, ko ari urugi ukaba ipata, ko ari umushanana ukaba umwitero, ko ari ubugingo akaba ubushaka. Kuri izuba akeneye kota, kuri umwuka akeneye ngo aganze, kuri indirimbo akeneye kumva, kuri isengesho yasabye Imana, kuri imari akeneye ngo yunguke, kuri umuti utuma atuza, kuri itara rituma agenda, kuri itunda rimuryohera, kuri umuheto atsindisha urugamba, kuri umubavu uhumura cyane. Shanta, ibyo byose yarakubwiye? Ko iyo akubuza buri mpamvu yo kubaho, ko iyo utatetse atarya ibiryoshye, ko iyo udatwenga abura amahwemo, ko usa nk'uruyangiro rw'amageri, ko umunganira ururabyo rw'iroza. N'ibyo yarabikubwiye? Kuri inzira agenda ntaruhe, kuri inkoni yisunga ntatsikire, kuri iriba yoga ntarihage, kuri umunara umuha rezo, kuri urwabya rumubikira amavuta. Ngayo nguko ni uwo nguwo, nawe uwera komeza umukunde, nubaho nawe azabaho. Kuba ahiga ibihumbi sinkurusha kubyumva, wigeze kumbwira ko mwahuye muhwanye, none icyabatanya cyaba ari iki? Muzakundane bishyire kera, amatwi muzayahunze rubanda. Nibyo bo bagushimira umugeni, ariko ntibagutungira umugeni. Imyenda yose yanduye uzayimesere mu nzu. Iwacu twamwitaga imena, yamenaga amakuba akanesha ubutindi, yagiraga umwete akesa imihigo, urukundo rw'umenya aba mu baruhanze, uzamukunda azaruguhunda. Maze rero hubaka ubupfura, inzaratsi zisebya umugabo. Muzakomezwa n'ibyanyu, iby'abandi birarusenya. Kutizerana bitera ubusambo, nimubigeraho muzagumana ubumanzi. Reka. Reka njye niyakiganzo njye inama. Imari muramenye si Imana, ubwenge n'ubwiza ntibiba impanga. Cyakora njye ubu nahitamo ubwenge, ntiwagira ubwenge ngo ubure ubwiza. Kuva mukundana ubu nta kinegu, icyo muzaba ntikibareba. Imana nibishaka imari izabasanga, mwebwe gusa isano muyigire urukundo. Kuba ifuka iba mu mwobo si uko itashobora igipangu. Imbeba zo ziba mu gipangu nyamara zihora zibebera. Ifuka ikitahira mu isenga nyamara usanga ifite umutuzo. Burya rero iyo munasenga Imana ihangamura ibibanga, ibanga ryanyu rikabacanga n'abakungu bikabarenga. Ikibi ni ukubura urukundo. Noneho ubu nshatse nacutsa, hari umbwiye ngo muzabanze umuhungu, ahubwo Imana ibahe ibitsina byombi, imari izabahe nk'ibihumbi n'amata azahore ku ruhimbi. Mbese nk'uko izina ari ryo muntu, komeza uzamukomeze rwose, imyaka muzamarane igihumbi, amahirwe azahore aho mutuye, amahane azahera iyo mutazi. Urugo rwanyu ruzagendwe, muzagire ibyo mutunga mugire n'ibyo mutanga, Imana izazimize ababanga, muzahishirane ibanga, nanjye ndekeye kwivanga.